Umusazi wundi aranezeza, ariko umusazi wawe agutera agahinda. Ngo nshatse kuvuga iki? Kandi usubiremo ijambo we navuze, hari benshi bataryumvishe ngo byagenze gute? Oya, umusazi wundi arakunezeza, ariko umusazi wawe agutera agahinda. Yeah. Urugero rutoya, ibi bisaza bya Kigali cyangwa se bya Dubai n'ahandi hose, wenda mumbabarire kuba mbatutse, kuko niho mukura umugati, niho mukura amamodoka, niho mukura aho kwishyura inzu n'ibiki byose, biba bifite abana mungana. Ndabwira wowe mukobwa, biba bifite abana mungana, ariko niyo hari umutipe wamwandikiye kuri telefone ngo "I love you", icyo gihe umutipe aramuhiga, akamushyisha muri gereza kuko yamwandikiye "I love you" gusa. Ariko wowe ungana n'umwana we, araguhamagara, mumara n'icyumweru Rubavu, mumara n'icyumweru iyo mahanga n'ahandi hose nyine. Kubera iki? Ese kubera iki bakanira abana babo abandi bakaba ari bo bafata bakajyana mu maloji, hanze y'u Rwanda n'ahandi hose, ari ugasanga umwana wabo baramukanira? Yes, biratangiye mvuga ngo umusazi wundi arakunezeza, ariko we akagutera agahinda. Ibaze yuko abana babo bangana nawe, ariko ntabwo yamufata ngo bamujyane, nta nubwo yakemera yuko undi mugabo yamujyana. Yewe, hagize n'uwamenye yuko hari umutipe usanzwe wenda bangana baganira, umwandikira kuri message, telefone ahita ayimwaka. Ngaho ibaze nyine, ashimishwa n'utwana tw'abandi, ariko akana ke wagakoze hora wagakoze ngo wagafashe ku ngufu. Umukobwa w'imyaka 20 ku myaka 19 uzamutera inda, bahita bagukubita amageragere. Yes, ariko we abana ba 18 niba marana weekend yose, niba aruhukiraho, niwe yimananuriraho, niyo akubita amavunane, niyo asuka mu bya rubaga impande, niyo agira gute. Mwabisaza mwe, bite byanyu? Ibyo byanyu mwabisaza mwe. Yego, abakobwa baraza kuntera amabuye, ntacyo bintwaye, ariko ndavuga ukuri. Yes, umusazi w'uwundi arakunezeza, ariko wowe akagutera agahinda. Kuki bafuhira abana babo? Mwese abo bajyana ntabwo ari abana b'undi muntu? Ngaho nyine ibaze, mukobwa, ibaze. Kuki afite ibisaza bingana nawe? Ese tuvugishe ukuri, wamaranye weekend ye, weekend wowe nawe, ukwezi kumwe, amezi 2, amezi 3 muri kumwe, muri dating, mwabyise dating. Mfite igisaza kintamo ibiceri. Yes, abasore twe turi imbwa. Yes, turi imbwa. Uvuga ati ni ka kagegera, ni nta kibazo, turi ingegera, ariko ntacyo bidutwaye. Ejo ko ari uzatugarukaho, ntacyo bintwaye. Yeah. Mvuge nabi, ariko ibyo mvuga ni ukuri. Umusazi wundi arakunezeza. Ese muzanababwiye babaye contact z'abana babo b'abahungu da, urebe ko bagushaka. Ese uwo musaza muryamana, uzamubwira ati "Wampaye nimero z'umuhungu wawe tugateretana", urebe ko yabyemera. Sha, anamenye yuko muteretana, umuhungu yatamwimura mu gihugu. Hi, kubera ngo kubera iki? Kubera yuko arakuzi, azi ibyo yagukoreye. Mbese nimumara n'ukwezi, amezi 2, amezi 3, amezi 4, ubwo uri kubona yuko ninde wundi uzakwemera? Ibaze uzamubwira aguhe pasi y'umuhungu we cyangwa se ya murumuna we, wenda niba agukunze da, we afite umugore, uzamubwira ati "Se wampaye nimero y'umwana wawe tukazashyingiranwa", urebe ko azabyemera. Ya abakobwa mwige kumenya ubwenge. Yego, babaha amafaranga, ariko amafaranga agira igihe agashira. Ese ninde wakundanye n'uwo musaza bakamarana imyaka 2, imyaka 3, imyaka 4? Uwo muntu wamukuraye? Ntabwo ndi kuvuga nabi, ariko birababaje, birababaje. Ejo mukarenganya abahungu ngo uduhungu ngo nta mafaranga, ngo tuba turi kwiyemera, ngo tukwizeza ibintu, ngo ntabwo tuzakora. Nyine impamvu ni uko ubwonko bwawe bwarangiritse. Uzi ubwenge bwawe buzangirikira muri Dubai, bwangirikire za Rubavu, bwangirikire ahagana he? Ukeka yuko hari umusore uzabasha kukumanaginga? Abasore, mureke kuturenganya, mureke kuturenganya, basi muduhe imbabazi natwe, Ibisaza byabishe mu mutwe, none twebwe biragenda gute? Biragenda gute? Biragenda gute? Nta mafaranga mfite yo kugura iPhone, nta mafaranga mfite yo kugura imodoka, nta mafaranga mfite yo gusohokana ahantu ngo tumarane ukwezi. Ubwo rero njye ntabwo ngukwiriye. Uvuga ngo abagabo baburiye he? Abagabo baburiye, abagabo barahari, ahubwo ikibazo ni mwebwe. Why, muri he? Ibisaza ko byabatwaye, muri he? Nta muherega bafitiye, birabarya, yego baha amafaranga, birakubitamo ibyo mivunane bya rubaga impande, baze bakubitemo bya rubaga impande n'ibiki byose. Ye, niko biraza kugenda, ariko se birakumarira iki? Ntabwo biba imyaka 4, ntabwo biba imyaka 5. Tuza sha, tuza mukobwa, tuza. Ese wowe wakishije agaciro, ushaka akazi, nawe urebe nyine aho amafaranga tuyakura. Ubwo tubwira umusore ngo azakugurira ibi, azakugurira ibi n'ibi n'ibi, kuko wabonye mugenzi wawe bifite, ari igisaza yakuye amafaranga. Ese umusore azabikura? Twe turi kwiringa kugira ngo tubone aya nyiri ibyondo, tubone ayo kurya, tubone n'ayo kwambara, n'ayo kwiteza imbere gake gake. Wakundana n'umuntu ngo ushaka ko nsohokana, ngo ugure, ngo uzaki, mbese arabikura? Ibyo wamenyereye kunywa, ibyo wamenyereye kurya, aho nyine arabikura he? Arabikura hehe? Ngaho mbwira, arabikura he? Nawe fata ejo mu gitondo ujye kwaka akazi, uriho uburyo akazi kabuze. Reka kurenganya umusore muri date ngo nta kintu afite, ngo nta mafaranga afite, ngo nta kintu iki. Nyine nibwo bushobozi afite, nibwo bushobozi afite. Neza arakora icyo adafite. Sha mutu basi mudushyiremo imiyaga natwe. Yego, nkiri ku biciro ry'imigani bakobwa.